mure mure metere imwe hafi na santimetero nka 92 barubaka barubaka barashushanya baryamisha abamyugara b'ikipe etosale haba Chimimana tupa pi bararyamisha Chato bararyamisha Omar bararyamisha Polo wele karaga karaga Ruta singwa de posari wenyine wenyine Eta sale bitato Reyo sport chimia kuru munoto wa minungu tanda tunakari Vishiru wa minungu tanda tunumurane Aya kabisi minota Makumya aviri ni tatisiga yo kugaraga zimbaraga dasadwa kuri reyo Najie mbibo na chenchi ndabjibuka Ejo bundi mu gikombe cy'isi 2018 abapane bageze kuri umunota batsinza ababirigi abirigi baravuga bataba bagabo igihagararo cyabo turabona kidagije reka dutera imipira yo hejuru w'amateriori twaremo ya hatari baratera baruka kuba depoza match iranye ari ibitego 3-2 ese mama Rayon Sport aho bigeze bashobora kwishyura banyuma kubera igitego cy'amirongo gaterekamo icyaka buri cyagatatu n'icyaka 4 birashoboka ariko